Iyo uvuze abanyeshuri b'Inyange, abenshi bumva vuba igikorwa cy'indashyikirwa bakoze ubwo bagabwagaho igitero n'abacengezi bakanga kwitandukanya bashingiye ku moko nk'uko bari babisabwe n'abo bagizi ba nabi bakemera kwicwa, bamwe bakahasiga ubuzima abandi bakakomerekera. Icyo gikorwa cy'ubutwari cyatumye abanyeshuri bashyirwa mu ntwari z'u Rwanda zizirikanwa buri tariki ya mbere Gashyantare mu cyiciro cy'Imena, bahuriyemo n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, Agathuwiringiye Imana Rwagasana Michel na Niyitegeka Félicité. Mu byiciro by'intwari z'u Rwanda byose uko ari bitatu, aba banyeshuri b'Inyange nibo babaye intwari bakiriho. Gusa ubutwari bwabo babusangiye na bagenzi babo bahitanywe n'icyo gitero kimwe n'abaje gupfa nyuma. Aba barabara inkuru y'ijoro bagaragarijemo ubutwari. Muri ririya joro twagiye tubona abantu twari turangije tide ya mbere, kuko twayivagamo tukajya muri refectoire, twava muri refectoire tugasubira muri tide ya kabiri. Muri iyo traje twakoze rero tujya muri refectoire twagiye tubona abantu batandukanye tudasanzwe tubona. Hanyuma rero birarangira, ariko urumva kuko twari tukira abana ntabwo twabashije kubyitaho cyane, twumvaga ko ari abasirikare basanzwe wenda baje kurinda umutekano mu kigo. Hanyuma turaza tuvuye muri refe turaganira gake y'amasaha yo kujya mu ishuri yabaga ataragera. Mu gihe turimo tuganira barasona dusubira muri etide ya kabiri. Muri etide ya kabiri rero niho twagiye twumva abantu batangiye kurasa bari hafi y'ishuri. Ibyo ngibyo tugira ngo wenda ni nk'abasirikare wenda bari aho hafi bari kurwana n'abandi, nabyo ntitwabiha agaciro cyane. Nko mu gihe haciye iminota mikeya noneho tubona, njyewe nigaga mu mwaka wa gatandatu, iryo shuri ryacu ryari ku gice cyari kiriho amabiro, niryo ryonyine ryahabaga. Tugiye kubona noneho tubona batereye grenade mu idirishya mu ishuri twigagamo. Bamaze guteramo grenade bari noneho baraninjiye noneho mu ishuri nyirizina. Baratubwira nyine bati nimugerageze nimwitandukanye. Turavuga tuti ntabwo twitandukanya. Aravugaga ngo abahutu bajye ukwabo, abatutsi bajye ukwabo. Turavuga tuti twebwe turi abanyarwanda, ibyo bintu mutubwira ntabwo tubizi. Hanyuma rero babonye tubyanze noneho baranarasa n'imbunda. Kugeza nyine ubwo harimo batatu basohotse, dusanga hapfuyemo babiri, uwa gatatu we yapfuye tugeze I Kabgayi. Abandi nyine benshi barakomereka, urabyumva, harimo n'abavuyemo ari bazima, ariko nuko byatugendekeye muri iryo shuri. Urumva twari tumaze kubona igihugu kiyobowe n'abantu bavuga ko tugomba kugira ubumwe. Ikindi twari dufite abarezi bari abantu beza cyane, ku buryo kuva twatangira ishuri muri 1995 ikintu cyose batubwiraga ko tugomba gushyira hamwe. Ni ukuvuga ngo rero urumva imbaraga ni muri urwo rwego twazibonye, kandi urumva twari tuvuye no mu kibazo cy'amahano gikomeye. Urumva ko abantu bose bumvaga ko kwitandukanya atari byiza. Ndumva ni muri urwo rwego rero naho twagiye dukura izo mbaraga. Ari ubuyobozi bw'igihugu twarabwumvaga, bushyigikiye ko abantu bunga ubumwe, tukumva abayobozi batuyoboraga, kandi natwe ubwacu koko iryo somo wabonaga ko rihari, kuko twebwe nta kibazo cyari kiri mu kigo. Abantu bose wabonaga ibintu byose tubikorera hamwe, mukumvira ukabona abanyeshuri bose bari ahantu hamwe, ukabona ko nta kibazo. Mbese numva ari ni muri urwo rwego twabikuye. No muri rorishiyo batwigishaga cyane, kuko muri icyo gihe batwigishaga rorishiyo nyinshi, batubwira bati muramenye mugerageze kumva ikintu bita gushyira hamwe icyaricyo. Mumenye Imana, mumenye kumva ko niba umuntu ari iruhande rwawe ari umuvandimwe. Naho rero twakuye izo mbaraga zo kumva ko tugomba gushyira hamwe. Florence wari umukobwa w'inkumi muri 1997, uwo ni umubyeyi afite abana, afite abandi bantu wenda bashobora kuba ari barumuna be cyangwa se basaza be batoya, n'abandi navuga ngo burungano ruri munsi ye. Ahantu wagiye unyura ukumva yuko washyizwe, uri umwe mu banyeshuri bashyizwe mu cyiciro cy'intwari z'igihugu, wagiye wumva bikuremamo ayahe marangamutima, cyangwa se byagiye bifasha noneho abo ngabo aba bana bawe cyangwa se abari munsi yawe bazi yuko wagize ubwo butwari, uri umwe mu bagize ubwo butwari, byagiye bibamarira iki?
na urabyumva ni ishema kuri njyewe no ku muryango wanjye kubera rero gushyirwa mu cyiciro cy'intwari z'igihugu nanjye ngomba kubiharanira mu kubiharanira rero nuko ntanga ingero nziza mu banyegereye ndetse no mu bari kure no mu bo tuganira no ku matelefone nkahora ntanga amasomo yo kumva ko abantu bagomba kumva ko bagomba kuba intwari igihe cyose bagomba gushyira hamwe bagomba gukunda igihugu cyabo izo zose ni indangagaciro zishobora gutuma abantu batera imbere nanjye rero nkaba arizo ngerageza gushyira mu bikorwa igihe cyose kugira ngo n'abandeba nabo bizababere urugero rwiza ruzatuma nabo bashobora kugera kuri icyo cyiciro afite abana batangiye ishuri harababizi yuko mu ntwari z'igihugu biga harimo na mama wabo cyane bose barabizi kuko ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri buri gihe nitabira umunsi w'intwari kandi iyo ngiye kugenda ndababwira ngiye mu munsi mukuru w'intwari z'igihugu abana banjye bose barabizi n'umuryango wanjye wose urabizi ni ibintu biteye amatsiko ubu ntabwo bajya bagira amatsiko ngo bakwicaze bakubwire ngo baganirire icyo gihe uko byari bimeze una urabyumva umuntu wese niba ari umwana aravuga ati se mama kuki bavuga ngo uri intwari ndababwira nti ahantu nigaga higeze kuba igikorwa gituma batugira intwari nkabasobanurira nkababwira uko byangendekeye bakavuga bati ntabwo byumvikana tubwo se mwabigenje mute kugira ngo mubigereho nkabasobanurira nkababwira ko nyine nize ku kigo cyari ikigo cyiza nyine urumva cyari icyanyuma ya jenoside nti abantu bose bafite ibibazo bitandukanye nti hanyuma twebwe tuhageze rero tugerageza kumva ko kunga ubumwe ari cyo gikorwa cy'ibanze kigomba kuturanga ari nayo mpamvu twabashije kugera kuri icyo gikorwa cy'ubutwari kugeza uyu munsi kituranga nitwa Ndagijimana Pierre Celestin nigaga mu banyeshuri bigaga Inyange mu 1997 kugira ngo dushyirwe mu cyiciro cy'intwari badushyize mu cyiciro cy'intwari z'imena za zikiriho kugira ngo tubishyirwemo byaturutse ku gikorwa cy'ubugome twakorewe turi aho ku ishuri ubwo igitero cy'abagizi ba nabi b'abacengezi bateraga iryo shuri baza bagambiriye kudutsemba kutwica ariko badusaba kwitandukanya kugira ngo tugaragaze ubwoko bagire ngo ubwoko bashakaga kurengera batubwiraga ko bashaka ngo kurengera ubwoko bw'abahutu ariko twe twumva ko ibyo bitatureba tubana birenze tubereka ko twese turi abanyarwanda nta byo kwitandukanya twemera gupfira hamwe twemera kugirirwa nabi hamwe ari nacyo cyaduhaye urwo rwego rwo kwitwa intwari z'imena zikiriho byari bihe bikomeye kuko baduteye barimo bamwe mu bari baturiye aho ngaho batuwe bahamenyereye badutera biteguye badutera bafite icyo bagambiriye kugira ngo rero bitugereho bacunze amasaha ya nimugoroba hagati ya saa moya n'igice na saa mbiri twitegura gusubira mu masomo ya kabiri yo gusubiramo birabita etide bacunga ko twinjiye mu mashuri babonaga ko bagiye kudubuta buri shuri bakatwicira hamwe ariko Imana ikinga akaboko bahereye mu mwaka wa gatandatu nigagamo baza badusaba kwitandukanya babonye ko tutabyumva batwereka ko nta mukino barimo batera amagrenade ku buryo bagiye gutangira kurasa umwe umwe bamaze gutera grenade eshanu mu ishuri bakimara kuzirangiza nanone barongera ngo twe turabasaba mutworohereza akazi mutwereke abahutu ni bande abatutsi ni bande tugire uko tubarengera tubasubiramo ijambo ko twese turi abanyarwanda ibyo bigumya kubashengura umutima noneho bareba uko umwe yagiye yihisha by'iyama grenade munsi y'intebe bagenda barasa umwe nta bundi bushobozi twe twagize rwose twakijijwe n'Imana kuko iminota bari bihaye yashize batarabigeraho barekeraho gahunda bava mu ishuri ryacu bajya gutera mu ishuri ryo mu wa gatanu ryari kuva mu ishuri ryacu gera mu ishuri ryo mu wa gatanu hari haciyemo andi mashuri abiri atarakoreshwaga babona kugera muri iryo ryo wa gatanu nabo babasaba ibyo badusabye ariko kubw'amahirwe kuko twari twatoje nabo babasubiza igisubizo kimwe ko n'abari abanyarwanda twese turi abanyarwanda nabo babura icyo bakoramo nabo batangira kubica
mu wa gatandatu batwishemo batatu abandi barakomereka mu wa gatano naho hapfa batatu ko kanya abandi barakomereka ariko twese duhurira ku ntera imwe ko turi abanyarwanda tudashobora kwitandukanya hari ingero nyinshi dufite zerekana ko rwose mu gutangira twese twari twaje koko tudahuje imico ariko icyo gihe baje kudutera tumaze kubumwe tumaze kumva ko tutasigana icyo nicyo cyambere ikindi cyakabiri rorijiyo twatozwaga kenshi nayo ifite icyo yagiye twumvisha kuko twe twari tumaze kwihamo ingero twihaye indero zigomba kudufasha tukaba tuzi ko niba hageze mu gihe cyo gutaha dufata ya madini yose twari dufite tugahurira hamwe tugakora igiterane cyiza kihuje ya madini kigomba kudusezerera tukumva ko twese dutahanye umutima umwe twahagera tukongera tukabitangiza kugira ngo dutangire amashuri yacu twari mu by'umwihariko mu mwaka wacu wa gatandatu nuwa gatanu nubwo wumva twahuriye mu bibazo bimwe tugasa naho tunahurijwe hamwe muri cyakiciro cy'intwari z'imena ariko twari dufite ukuntu dukoperana hari duhanganye umwe wabwo ati mu wa gatandatu bazanye iki wa gatanu naho katwigana ubwo twafataga etide ya mbere ihera saa moya ikagera ihera saa 12 ikagera saa moya yari etide yo kwiga umuntu ku giti cye tukajya mu ikayi tukiga bihagije etide ya kabiri ihera saa 2 ikagera saa 3 twari twarihaye iminota 15 ibanziriza gusoza iyo minota 15 yari ya sociology mu ishuri ryacu umwe akajya kutwara mugenzi we abona ko atagenda akajya kumusobanurira yaba icyo kitabayeho tukaba tuzi ko umwe ajya imbere ku kibaho wenda akadusetsa akadutera istwari umurokora akatwigisha undi wese akatwigisha ku buryo twese twiyumvanamo icyo kintu cyaratwubatse cyane ku buryo rero twibonagamo nibanje banzi ko bati nitwe nari DJ ari njye ubashinzwe ku ibyaro waziri bati kanaka akunda kudusetsa bakaba bazi ko umwanya bampaye ndi buje imbere yabo nkajya kubasetsa ukumva ko umuntu atahara mugenzi we icyo kintu cyo cyaratwubatse kiduha ubumwe ku buryo twe aho kwibonamo hahandi twavuye dutandukanye twibonaga umwe umwe yarwara bose bakababara ni ishuri twari dufite ku buryo abakobwa baba gukwabo abahungu tukabukwabo ariko byaba ngombwa yuko umuhungu yarwaye abakobwa bakajya kwa kuruhushya kwa prefet des études kwa animateur bati mutureke tujye gusura mugenzi wacu yarwariye hanahana bakajya ku isoko akagura nk'utunanasi akagemura kaza nk'ugemura iyo umuntu wakure akatwereka ko turi kumwe icyo kintu cyo cyatugize umwe twumva tutatandukana na cya gikorwa kije twiyumvisha buko icyo batubwira cyose kitanashoboka nta wasiga mugenzi we twemera gupfana twemera gukomerekera hamwe nyuma y'imyaka isaga 20 bagize intwari ubuzima bwagiye buberekeza hirya no hino aho bakora mu nzego zigiye zitandukanye nk'uyu ni Uwamahoro Prisca wigaga mu mwaka wa gatanu icyo gihe ubu ni vice mayor w'akarere ka Kamonyi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage abacengezi badutera mu ijoro ryo kuwa 18 kwezi kwa gatatu 1997 baduteye niga mu mwaka wa gatanu nk'uko mwabivugaga nigaga muri normal primaire mu byukuri ntago twari tubyiteze baje batunguranye gusa mu minsi mikeya wenda nko mu byumweru nka bibiri hari amataragite yari amaze iminsi aza kumva ngo bacengezi interahamwe zizagaruka kubohoza abandi bakekogaho gukora jenoside yakorewe abatutsi bari bafunze muri icyo gihe ugasanga taragite zirabonetse nko kuri Mabuso ko ku ishuri rya Nyange ahantu riri hafi hari na Mabuso yari hari ifungiyemo abantu bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu byukuri rero baduteye impamvu mpereyaho twumvishije urusaku rw'amasasu kuko nirwo rwabanje buri wese yabanje gutekereza ngo ibyo nibiki bibaye bamwe rero mu banyeshuri bakavuga ngo ngo si amatract banditse ngo wasanga baje gufungura Mabuso abanyeshuri bashaka no gusohoka ariko mu kuganira turavugana reka tugume mu ishuri udasanga yenda kuko ni hari hafi udasanga abantu biroshye no muri iyo ntambara batabizi twumvaga nta muntu watera abanyeshuri mu byukuri mu gihe gito tukibyibaza ngira ngo ni
mu masaha ya saa mbiri z'umugoroba twagiye kubona tubona abantu bambaye bidasanzwe binjiye mu ishuri ryacu harimo abari bambaye imyenda y'abasirikare hejuru ugasanga yambaye ishati hasi ukabona yambaye ipantaro bya gisirikare cyangwa se ukabona arabihuza cyangwa se yambaye kimwe hasi ari sivile ahandi ari umwenda wa gisirikare mu by'ukuri baninjira bitunganya bitotomba bakinjira mu muryango bamwe binjira mu muryango abandi bajyamo hagati mu ishuri abandi babambira ishuri ryacu ko rimeze ryari rimeze twari turi munsi y'umukingo niko navuga abandi bagiye hejuru y'umukingo wari imbere y'ishuri mu by'ukuri rero muri kwakuza bitotomba bitonganya harimo bamwe bumvikanye bavuga ngo twigiriye muri Kongo mudusangayo babibwira abanyeshuri mudusangayo hanyuma ubu turi kuzerera mu mashyamba mwebwe muranjwa ngo muriga tuta tubona ko bikomeye hanyuma barangije umwe aravuga ati ndashaka ko abatutsi bajya muri iriya nguni abahutu muri iriya nguni turamwihorera ariko dukomeza gukurikirana ibyo bakomeza kuvuga dutinze ubwo umwe arabaza ngo ariko muranza bivuga ariko mu rurimi rw'amahanga ngo eske vous me connaissez muri icyo gifaransa cyenyine ngo vuzare me voir mugiye kumbona muri icyo gifaransa cyi hanyuma ubwo ari kubwo tukibabona kubera baje badutera ubwoba twicaraga ku mapipitre ngira ngo muraye yazi nina y'abanyeshuri n'uyu munsi niyo bakicara ku ntebe za pipitre buri wese nyine kubera ubwo yahiye ubwoba yahise akora ku buryo yinjira munsi ya pipitre akinjizamo ari ku mutwe ari ku gihimba n'amaguru biri inyuma nyine ubwo umuntu nyine n'ukwisha yagize ubwoba nyine areba uko icyo ari buhisha ariko twahisha umutwe ariko ukajya ubacungira munsi ya pipitre ni nk'uko wajya munsi yari ameza mu gihe tugitindiganyije umwana umwe yeguye umutwe arimo abacunga yitwaga Mukarutwaza Serafina ni nawe barashe mu ishuri ryacu bwa mbere yeguye umutwe barakubitanye n'umwe muri abo bacengizi bari binjiye mu ishuri hanyuma tugiye kumva twumva aramubwiye ngo wowe ngo muri iyi minsi wahoze wigaragura hariya ku ishusho ngo kandi dore ngo n'agatutsi kazi ka mbere turakabonye ngo kanahuze kwigaragura hariya hirya ku ishusho ikigaragara abacengezi basaga nk'aho bamaze iminsi batata aho ngaho kubera yuko uwo mwana ari ku cyumweru abo bavukana mukuru we na murumuna we ndetse na nyirarume ngira ngo bari baje kumusura asaba uruhushya arabaherekeza abageza kuri iyo centre bavugaga yitwa ku ishusho iyo uri ku ishuri Nyange centre y'ishusho biri hakurya abajya bagetembera ibice by'icyahoze ari Kibuye muri Karongi ubu ngubu iyo centre barayizi iyo bagenda ndetse ni nahariya hafi ya kiliziya ya Nyange ndetse aho banahiritse kiliziya ku batutsi bari bahishe mu gihe cya jenoside niho iyo centre yo kwishushira mu by'ukuri ubwo urumva ko bari bamubonye nk'uko nabivugaga harimo bamwe bagendagendaga aho ngaho wenda bari bahuye nawe icyo cyo nagihamya kubera ko twaranicanaga yari inshuti yanjye twigaga mu ishuri rimwe hanyuma ubwo urumva banagaragaje nubwo bari babanje kuvuga ngo batutse hariya abahutu hariya kuri uwo mwana ni naho abanyeshuri bamenye Saidi inashaka iyo ariyo bati umututsikazi wa mbere arabonetse ubwo ni ukuvuga ngo icyo nshimira abana bacu nta n'uwigeze avuga ati ubwo habonetse Saidi y'umututsi wenda bamwe ngo bahite bajya mu ruhande rw'abahutu twese twakomeje gutsimbarara ku bunyarwanda hanyuma uwo mwana bamurashe mu gusubira inyuma wa wundi wagiye kumurasa nara yasitayeho kunavuze yuko igihimba cyari hanze n'amaguru asitaraho asitayeho ahita avuga ngo ngo iki ariko cyo kirareshya gute kera nyine muri bwana wavugaga hari umwana ukuri ari muremure nari muremure ubwo nyine yasite iki cyo kirareshya gute tubona cyo ni igitutsi ubwo nanjye yarandasha ariko by'amahire sinapfuye ubwo nyine abanyeshuri baracyaraho mu ishuri
hanyuma hari umwana witwa Helene na Benimana wo muri kiriya gice yewe yari afite na se ufunze wari ufungiye gukekwaho kuba yarakoze genocide yakorewe abatutsi yaragize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi uwo mwana arahaguruka umucengeze umwana mumenya amenye umwe muri abo bacengeze gubarabo ndetse no muri icyo gice arahaguruka amusaba imbabazi ahubwira ati watubabariye uburi kuduhura iki ndati nyorohereza akazi wumvishije icyo nkeneye abatutsi bari muri ishuri niriye avuga toya ati turi abanyarwanda asa nk'umukanze amukubita umugeri umwana yitura hasi arongera aramuzamura yongera kumubaza niba atabasha kwitandukanya atari ko se wambabariye ko tunaziranye undatoya ati niwanyoroheje akazi abumuzamuye rero nibwo yamubwiye ati nanubu umwana aravuga toya ati turi abanyarwanda nibwo rero yanamurashe kuko Helene yarasuye mu ishuri hanyuma akomeza kuvuga ati ariko nanubu ntago murava kwizima abanyeshuri twese dusubiriza rimwe tuti turi abanyarwanda noneho ku kindi cyiciro ubwo abacengeze nyine bari mu ishuri bamwe babambiye nkuko nabibabwiraga abandi bari mu muryango abandi bari harya hejuru bari bafite intwaro zitandukanye ngiwe mu bandashe hari n'uwanteye yari afite n'inkota nayo yarayimbyoroze ku gice cy'urutugu hanyuma sukurasa gusa urumva n'ibyuma barabinjombaguye hanyuma mu bana baracyaraho ngaho bamaze guhamya ko ari abanyarwanda bose ariko umwe mu bana twiganaga witwaga Ndemeye Valence yarawe muri ba bana ba Kadogo bari bagarutse mu ishuri baje kwiga bafashije gutwaza inkotanyi y'amasasu mbese babakurikiye mu buryo butandukanye ariko igihe kiragera leta y'u Rwanda ibona ko abana bakwiye gusubira mu ishuri uwo Ndemeye yaje muri icyo gice tunigana ngira ngo ni nabwo twari twiganye muri uwo mwaka wa gatanu kuko njyewe nyuma ya genocide nahise njya mu mwaka wa gatatu kuko mbere ya genocide nogaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye we rero yaje tugiye mu wa gatanu twigana gutyo hanyuma ahita avuga ati ati ko batumaze ati muhaguruke tugende gihirire ibyo byo byose niba natwicamo ibyo byose aragira abarokoka banarokore n'abandi bunabushura gusanga bakomeje kwibaza nkatwe nyiraho rwa rusaku rw'amasasu navuze mbere twumvaga tukajya dukeka ngo wenda ruraha rwari ruri mu mwaka wa gatandatu n'ishuri ryarukwa ryo riri kumwe na administration nk'abantu bakuru ariko umwaka wa gatanu warakurikiranaga kugeza ugeze mu mwaka wa mbere mu byukuri ubwo avuze gutyo koko abanyeshuri bose bahise bahaguruka igihiriri baragenda nyine ubwo babandi banyura kuri babandi bari mu muryango baragwirirana hanyuma barya bari hanze bari bafite intwaro zitandukanye bari bafite n'amagrenade mu bari hanze rero harya hejuru ku mukingo nibwo umwe yateye grenade yago inahera kuri Ndemeye Valence kuko yari ari mu muryango asunika avuga ngo abantu basohoke bahunge ibari wifata mu bambere nk'uwari wasigaye inyuma hanyuma mu gushwanyagurika ifata n'abandi banakomeretse mu gice cyacu cya Nyange mwavugaga muti mu ishuri ryanye naho hapfuye abantu benshi abapfuye ako kanya ni batatu ari mu wo ngo mukaru twaze Serafina na Ndemeye Valence wishwe niyo grenade ndetse na wawundi Benimana Helene ariko no mu wa gatandatu yemo batatu ariko hari abandi bapfuye nyuma kubwa ingaruka za yagre za magrenade harimo Ferdinand niyo niringira Ferdinand niba nibuka neza amazina ye ariko dufite n'undi munyeshuri wapfuye nawe azize urupfu rusanzwe witwa Gananias umuntu dukurikisha kwibaza ati Prisca w'amahoro uri umukobwa muto yawe inkumi mu 1997 ubu ngubu ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ku munsi w'intwari ubuyobozi bwifatanya n'abaturage ku munsi kwibuka intwari iyo ugiye ahantu uzi ko ugiye gukangurira umuco w'ubutwari abaturage nk'ubifite mu nshingano nk'umuyobozi ariko ukibuka ko ku mutima mu ntwari zirikanwa na Prisca arimo n'abandi batandukanye mwari kimwe kiriya gihe namwe muri intwari zirikanwa uwo munsi uba wumva wiyumva gute
Yego murakoze. Ah ibyiyumviro byanjye mba numva nishimye nshimishijwe nuko igihugu cyaduhaye ku gaciro karenze. Ubundi ntwari ni umuntu wakoze ibikorwa by'ikirenga bihebuje byagiriye abandi akamaro benshi atitaye kuri we. Mu byukuri kiriya gihe 97 nkuko bivuga nyine turi batoya kiriya gikorwa twakoze ntago twagikoze twumva tuzaba intwari twagikoze nyine nkuko tugomba kugikora nk'abanyarwanda ntitwumvaga nyine ko hari iki gihugu kizaduhemba ariko kuba igihugu cyagihaye agaciro kikagihemba navuga ko kiriya gihembo cyo kuvuga ngo turashima iki gikorwa n'ikingirakamaro gikwiye kuba cyigisha abandi bakagushyira mu rwego rw'ikirenga rw'intwari byongeye kandi ukinariho ni ikintu gikomeye cyane umuntu wese yaba ari kuri nyirubwite ngewe ubwanjye birashimishije pe. Ku ngumwe kw'aba banyeshuri b'Inyange byaje kubyara imbuto y'urukundo rwatumye uyu wa Mahoro Prisca ashakana na Fanuel Sindayiheba wigaga mu mwaka wa gatandatu icyo gihe uyu akaba ari nawe muyobozi w'ishyirahamwe komeza ubutwari ryashinzwe n'aba banyeshuri b'intwari z'Inyange. Inzara yo kugira ngo abanyeshuri b'Inyange bari mu mwaka wa gatanu wa gatandatu bagirwe mu kiciro kimena cy'intwari z'igihugu bituruka ku buhamya bagize ku butwari bagize n'igikorwa cy'indashyirwa bakoze mu ijoro ry'itariki ya 18 ishyirwa 19 z'ukwezi kwa gatatu 1997 ubwo abacengezi bateraga ku kigo cy'ishuri ryisumbuye rya Nyange bakabasaba kwitandukanya nkuko mwagiye mubyumva abacengezi bije mu ishuri y'umwaka wa gatandatu basaba kwitandukanya bakurikije amoko bereka abahutu kugiye uburyo basaba n'abatutsi kugiye ibumoso ariko basubiza bose ko ari abanyarwanda bituma rero abacengezi batanyuzwe n'icyo gisubizo kuko sicyo bifuzaga ko abanyeshuri bitandukanya batangira kubarasa bakomeretsamo benshi babiri bahita ko bitaba Imana barimo Beatrice ndetse na Chantal ntabwo rero bari cyangwa kuko bahise bakomeza n'umwaka wa gatanu aho naho bagiye babasaba kugaragaza abatutsi ariko n'ubundi abanyeshuri umwaka wa gatanu basubiza ko nta muhutu nta n'umututsi uri mu ishuri ryabo ko bose ari abanyarwanda byo byagiye bisubizwa n'abanyeshuri ku giti cyabo ariko nanone bikemezwa n'abagenzi babo batigeze batatira imvugo yabo muri bo bigatuma bahuriza ku mugambi umwe w'ubunyarwanda. Nyuma yaho rero igihe kitari gito nibwo ubuyobozi bw'igihugu cyacu mu nama ya guverinoma yo muri 2001 mu kwezi kwa 12 yashyizeho yakoze binyuze muri komisiyo habayeho ubushakashatsi bigaragaza yuko igikorwa abanyeshuri bakoze ari igikorwa cy'ubutwari kuko bashyize ubunyarwanda imbere hanyuma rero bagirwa intwari. Abagizwe intwari rero ni abanyeshuri bari mu mwaka wa gatanu n'uwa gatandatu muri rya joro ry'uwa 18 ishyirwa 19 kandi bari ku ishuri muri iryo joro. Impamvu ni uko abo ngabo nibo bagaragaje kwemera cyangwa se icyo bemera nta wamenya bari badaha abatari bahari icyo bari gusubiza ariko kuko bari bahari bose bahuriye ku mugambi umwe w'Ubunyarwanda abo nibo bonyine itegeko rigaragaza ko ari intwari. Ababarwa na bahitanywe n'ibyo bitero ndetse n'abakiriho ye ababarwa harimo abahitanywe n'icyo gitero n'undi umwe witabye Imana ku munsi ukurikiyeho turi mu bitari Kabgayi bakaba batandatu hakiyongeraho n'abarokotse icyo gihe bakiriho uyu munsi ariko n'ubundi abarokotse icyo gihe bari 41 ariko kuri uyu munsi babiri bamaze kwitaba Imana ubu zisiga turi 39 byumvikana ariko mu ntwari z'igihugu z'Imena z'Inyange harimo abakiriho uyu munsi 39 n'abandi 7 batabarutse mu bihe bitandukanye. Hanyuma rero nyuma y'icyo gikorwa cy'uko mugaragaje ubutwari mukagirwa intwari association noneho mwaje kwibumbiramo isigasira ibikorwa mwakoze byo iyo yaje gute nyuma yuko gikorwa twagaragaje cyangwa se nyuma y'ikiriya gitero twishyize hamwe dushima cyane ko ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabwo bwanyuzwe
kandi bugahesha agaciro umwanzuro mwiza twafashe wo gushyira ubunyarwanda imbere. Natwe turavuga tutaya n'amahirwe igihugu kiduhaye kugira ngo tubumbatire uyu murage w'ubunyarwanda, haba hagati muri twebwe ariko ndetse n'abazadukomoka ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Twashyizeho rero umuryango uduhuza association yo komeza ubutwari, tugamije kugira ngo dukomeze kurinda iki gihango, kuko buriya niba tukiriho tukagirwa intwari ni igihango gikomeye tugomba kurinda. Guhura kwacu bidufasha gukomeza kurinda icyo gihango n'indangagaciro z'ubutwari. Icya kabiri, hari nanone no gukora no gukomeza kwita ku miryango y'intwari zatabarutse, kuko hari bagenzi bacu batabarutse icyo gihe ariko hari n'abandi bazatabaruka mu bihe bizaza, kuko murabizi ko abantu bagenda batabaruka mu bitandukanye. Ikindi ariko ni no kwimakaza uyu muco w'amahoro no gukunda igihugu mu rubyiruko ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ibyo rero byose ni impamvu zatumye twishyira hamwe kandi tukumva tubikomeje, kuko nyuma y'icyo gihe cyose twagize kwiyubaka gutandukanye kugira ngo tubashe kugera ku nshingano zacu. Umuntu ashobora kwibaza ngo iyo association ntabwo izagera aho ngizime, kuko abantu bayirimo barimo baragenda bakora hashize imyaka 23 ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byabakoreye bibaye, bivuga ngo ufashe imyaka bari bafite kongera iyo myaka, urumva ko bose ubu ngubu ni ababyeyi bakuru. Association ubu ngubu ku ikubitiro igizwe n'intwari z'Imena z'Inyange, ariko nanone ikagerwa n'imiryango y'intwari z'Inyange. Aboro ni bo banyamuryango b'Imena, ariko uzi ko mu mitere y'imiryango itegamiye kuri Leta habaho abanyamuryango b'Imena, ni ukuvuga n'abanyamuryango bashyizeho umuryango cyangwa association runaka, hakabaho abanyamuryango baza nyuma yaho kuko bakunze imigabo n'imigambi y'uwo muryango, hakabaho n'abanyamuryango b'icyubahiro. Byumvikana rero igihe cyose tuzaba tugifite gahunda yo gukunda igihugu no kwimakaza umuco wo gukunda igihugu, hazaba hariho abantu buryo bazaba bifuza gukora ibikorwa nk'ibyo, aho bose imiryango irakinguye kugira ngo baze bafashe abari muri association y'abari abayishyizeho kwikubikiro n'abandi bagiye bayizamo mu bitandukanye kugira ngo dushyire mu bikorwa izo nshingano. Ntizazima rero kubera ko impamvu yo kuho kwayira hari. Hanyuma tugarutse kuri Fanuel, twagarutse cyane ku ari wowe nk'umuyobozi wa association yo komeza ubutwari. Ndashaka kumenya mu rugo rwa Fanuel, ni intwari y'Imena, hanyuma n'umufasha we ni intwari y'Imena. Nshaka kumenya mu rugo babana kuvukira ku babyeyi nk'abo ngabo umugisha n'uburyo bahabwa uburere n'izo ntwari ebyiri, n'uburyo babyakira yumvise yuko ababyeyi babo ari intwari z'Inyange. Mbere na mbere urakoze cyane, ndagira ngo hari tunanibutsa abadukurikiye ko kuba umuntu ari mu cyiciro cy'intwari z'igihugu suko nta kindi kintu kidasanzwe, wenda suko ari umumarayika, ntabwo ari nawe uba ukora neza cyane kuruta abandi, ahubwo ni uko kiriya gikorwa twakoze kuko ni igikorwa cy'intangarugero, ariko hariho n'ibindi bikorwa abanyarwanda bakora bibera urumuri abandi. Dutuye rero kandi duturanye n'abandi bantu mu muryango nyarwanda, naha mubona mwansanze ni mu kazi nkorana n'abandi, bivuga ngo icyo nsabwa cya mbere ni ukuba urumuri n'urugero rwiza aho nkora, aho ntuye ndetse no mu muryango. By'umwihariko rero aho dutuye n'abana, mu by'ukuri bitubera ishema kubasangiza amateka yacu tukiri bato, barayazi kuko bamaze kumenya gusoma no kwandika, bakurikirana inyamakuru bakabyumva, batubaza ibibazo byinshi bijyanye n'uko twabagaho Inyange, impamvu yatumye tutitandukanya, kandi abacengezi bari babidusabye turabibasobanurira. Nabo rero kumva bafite ishyaka n'umwete wo kuvana nabo bifuza kuba intwari, ku buryo bajya bansetsa cyane. Urabona mu masibo uko amasibo ameze mu midugudu yacu, bagenda bita amazina amasibo, ugasanga amasibo menshi yitwa Imanzi, ugasanga ari Ingenzi, andi ugasanga ari Imena. Bakunda kugenda babisoma rero bikabanezeza, mu by'ukuri babibonamo nk'ikintu cyiza, nk'amahirwe babonye kubona uburere bwiza, natwe kandi tukumva turabikunze. Ariko ikindi natubonamo nk'amahirwe akomeye yo gutanga urugero rwiza duhereye ku bana bacu, atari bo gusa ariko n'abandi bose duhura nabo dukorana. Igikorwa mwakoze cyo kwanga kwivangura mugashyira imbere ubunyarwanda, ni iryo somo ubona rikwiye kuba ku munyarwanda wese ariko by'umwihariko ku rubyiruko, cyane ko namwe mwabikoze muri urubyiruko. Isomo ni rimwe nkunda guhora mbivuga, ni uko cya mbere cyo twese twaremwe n'Imana, Imana iturema mu ishusho yayo,
dushobora kugera byinshi cyane bidutandukanye birimo kwemera birimo uburere birimo uburezi birimo aho tuvuka birimo bamwe ari inzobe abandi ari ibikara abandi ari barebara abandi ari bagufi ariko hari ikita rusange cyo duhuriraho twese nuko turi abantu icya kabiri tukabanyarwanda isomo rikomeye rero nkangurira abantu muri rusange gushyira imbere ibyo bahuriyeho kuruta ibyabatandukanya kuko byo byaba byinshi ari ugushyira imbere ibyo duhuriyeho akari byo tubyaza agaciro n'umusaruro bizatuma twubaka u Rwanda rwiza icya kabiri ku rubyiruko urubyiruko ndarwingingira ku gutera intambwe yo kurenga ibikomere by'amateka twanyuzemo kubera ko hari hashize gusa imyaka itatu Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe ariko abantu twarenze ibikomere by'amateka twanyuzemo dushyira imbere ubunyarwanda n'uyu munsi rero urubyiruko rukwiye gutera intambwe ntiruheranwe n'amateka navuga ngo apfobya cyangwa asubiza inyuma ahubwo rwiteremo akanyabugabo kuko uyu munsi babasha gukora nawo ibikorwa byiza byazaba indashyikirwa muri iki gihe ariko no mu gihe kizaza.